Ibihe byiza, nanone nongeye kubasuhuza cyane. Iyi ni Dizzy Note nk'uko dusanzwe tubimenyereye, channel cyangwa se urubuga rubanyurizaho amasomo agiye atandukanye y'umuziki. Si amasomo gusa, ahubwo hari n'inama dutanga ku bigendanye n'umuziki. Nanone naje mu isomo rya piano. Iri somo tugiye kurebamo ama chord atatu yonyine ushobora gukoresha indirimbo nyinshi cyane zishobora kurenga 100. Indirimbo nyinshi zishobora kurenga 100 mu ma chord agera muri atatu gusa. Chord ya mbere yitwa C major chord, urayibona aho ngaho. Ni ukuvuga ngo dufata iri nota rya mbere rya C, then tugasimbuka iri ngiri, tugafata iri, tugasimbuka iri, tugafata iri. This is C major chord. Irindi rya kane, 1 2 3 4, C and A note, then C. This is F, F note, A note, C note. Iyi ni F major chord, F major chord, C note, F major chord, C note, F major chord. Then irindi ni iri ngiri, yes, bayita G major chord. Yes, murabona ko ari amanota atatu: C major chord, F major chord, G major chord, C major chord, F major chord, G major chord. Reka tugende wenda n'indirimbo ya mbere. Fashe inanga yanjye ndirimbe utuye ineza yo wangiriye. C, mutima wanjye wuzuye ishimwe kubw'ibyiza wankoreye. Fashe inanga yanjye ndirimbe utuye ineza yo wangiriye. Iyo ni iya mbere. Amaso yacu yabonye byinshi, amatwi yacu yumvise byinshi, intambwe zacu yazaguriye kumukorera. Icyakora n'imbabazi agira nibyo bituma tumukunda. Imbere ye niho hari byose twifuza. Uwiteka ashimwe, ashimwe. Yes, iyo ni indirimbo ya kabiri. Ushobora kugenda wongeramo indirimbo nyinshi cyane. Ari hano ngo aduhezagire, aturemesha, dukize, nitwizere ijambo ryiwe, ari hano. Yes, iyo ngiyo ni iya gatatu. Ushobora kugenda wongeramo n'izindi, ni nyinshi cyane, ukagenda wongeramo. Uzaza ryari Yesu ko ngukumbuye? Uzaza ryari Yesu ngo nduhuke imiruho? Uzaza ryari Yesu twibanire? Nzi ko ntazongera kubabara ukundi. Hari impamvu igenera guca bugufi, nkaririmba indirimbo zishimwe. Wankomereje umutima ucitse intege, wumvise gusenga kw'ijwi ryanjye. Nukuri umutima wanjye urabyemeza ko wera ni wowe. Yes, murabyiboneye rero yuko aya ma chord yose uko ari atatu, C major chord, F major chord and G major chord, ushobora kuba wayakoresha rwose. Mu ndirimbo zawe nyinshi cyane zishoboka, nawe ushobora gukomeza ushaka n'izindi, kandi aya ma chord atatu yonyine akaba yagufasha. Mukomeze kugira ibihe byiza.